hari ikintu kijimye mu mpanuka z'indege, ibintu bitajya bisobanuka n'ubumenyi bw'ikirere cyangwa ikoranabuhanga. Bamwe mu bapiloti bagenda bavuga ko babona ibintu bidasanzwe mu kirere mbere y'uko indege ikora impanuka. Abandi bakavuga igicucu kinyura munsi y'indege mbere gato y'uko byose bihinduka umwijima. Amasegonda make gusa, mu mwanya muto nko guhumbya, ibintu byose bigahinduka umuyonga. Nta sosiyete n'imwe ibona ibimenyetso, nkaho hari imbaraga zidasanzwe ziyifata. Hari ibivugwa ko mu kirere hari zone zitaboneka ku ikarita, ahantu imbaraga z'isi n'ibanga ry'umwijima bihurira, bigatuma ibikoresho byose bipfa icyarimwe. Ibi nibyo bituma abahanga bavuga ko impanuka z'indege zimwe zitaba impanuka, ahubwo ziba ari urujijo rw'ibintu bitigeze bisobanuka, imbaraga, ibikoko bitaboneka, cyangwa ubundi bwiru bwahora buhishwe hejuru y'amabara y'ikirere. Iyi niyo nzira y'amayobera ajya ahererekanwa mu kirere igihe indege ibura mu buryo butavugwaho rumwe cyangwa igakora impanuka mu buryo budasobanutse. Muri iki kiganiro tugiye kurebera hamwe indege zakoze impanuka